nongeye kubasuhuza nanone mbifuriza amahoro n'imigisha aho muri, nizere ko mumeze neza. Bahaye ikaze rero muri uyu mwanya aho tugiye kugenda tubagezaho amakuru yiriwe avugwa hirya no hino. Amakuru ya none reka tuyahere mu karere ka Ngoma aho batubwira ngo umukobwa yabenzwe ku munsi wa nyuma w'ubukwe. Bakatubwira ngo uyu mukobwa rero yazize kubeshya umusore ko yarangije kaminuza ndetse ko atigeze abyara na rimwe. Bakatubwira ngo umukobwa mu karere ka Ngoma yabenzwe kabisa ku munsi wa nyuma w'ubukwe azira kubeshya umusore ko yarangije kaminuza ndetse ko atigeze abyara na rimwe. Ibi rero byabaye mu karere ka Ngoma ndetse bibera mu murenge wa Gashonda, ndetse yabenzwe habura amasaha makeya ngo bakore ubukwe nyuma yo kuvumbugwa ko yigaga mu cyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye maze afite n'uwo mwana, ndetse ngo banje gusanga uyu mukobwa yarasanzwe afite umwana w'imyaka 4 yose. Uyu mukobwa yari yarabwiye uyu musore ko biteguraga kubana ko ari inkumi ndetse yanarangije kaminuza. Ari we wabigenza gute? Ku itariki rero 25 Kamena 2026 nibwo uyu mukobwa wo mu murenge wa Gashonda mu kagari ka Mutsindo yari gusezerana mu murenge kabisa wa Kazo, aho ni mu karere ka Burera. Bakatubwira ngo nyuma yo gusezerana rero kw'aba bombi byari biteganyijwe ko indi mihango cyangwa imigenzo iri buze gukomereza mu rugo rw'abageni. Bakatubwira kandi nanone ngo uyu musore yari yaramaze gutanga inkwano, inshuti n'ababyeyi bizeraga ko nta cyaba ngo ubu bukwe buhagarare. Rero abaturage batunguwe nuko ubwo bukwe bwapfuye habura umunota umwe gusa ngo ubwo bukwe bube, ndetse baza gutungurwa no kumenya amakuru ko n'umukobwa amaze iminsi 2 yaraburiwe irengero nyuma yo kubengwa n'uyu musore bari bagiye gushakana. Ayiwe data we, hehe. Umuyobozi rero wo mu nzego z'ibanze utifuje kumenyekana cyangwa se kugaragaza amazina ye ko icyatumye uyu cyangwa se ubu bukwe bupfa ari uko umusore yari yarabeshywe n'uyu mukobwa bari bagiye kubana ko yarangije kwiga kaminuza ndetse anafite n'akazi. Uyu mukobwa yaramubeshye kandi pe nta n'amashuri 3 yari afite yisumbuye. Ayiwe data we. Ese koko abagabo barabuze ku buryo umukobwa atinyuka kubeshya umusore gutyo ukagira Imana we kabisa? Uti uyu musore yaramaze igihe avuga ko n'uwo mukobwa bagiye kubana nta kibisibya. Bari barandikishije urukiko kabisa ndetse n'umukobwa yari yarakowe, ariko byanze bikunze umusore yaje gusanga yarakinwe agakino katabaho, yaratekewe imiti kabisa, yaratekewe imitwe ndetse akeka ko banamuhaye umuti. Ayiwe. Abaturage rero muri ako kagari bakavuga ko batunguwe n'ubu buryo ubu bukwe bupfuye. Nyuma bagombaga guherekeza umukobwa, n'abaherekeza umukobwa bari barangije kuhagera ndetse barangije no kwitegura bambaye kabisa babukerewe, bavuga ngo tugiye gucyura umugeni wacu, ariko birangira umusore ahise yigendera. Ayiwe data we, ari we wabigenza ute ukagira Imana we? Umunyamabanga rero nshingwabikorwa w'uyu murenge ndetse yitwa Ngenda Mathias yemeje ko uwo mukobwa ari we yari afite ubwo bukwe yamaze kuboneka, aho bakoranye n'inzego zitandukanye baramushakisha maze baramubona.
uyu mugore rero ngo baje kumusanga mu karere ka Rwamagana. Ayiwe yavuye Ngoma ahita agera mu karere ka Rwamagana, aho bamusanze ari muzima nta gikoba cyacitse. Imana ishimwe. Abaturage bavuga ko rero basigaye bari mu rurondogoro, ndetse basigaye mu isoni rikomeye cyane, ndetse basigaranye n'isomo ryo kuvugisha ukuri. Kabisa uyu mukobwa bigaragara ko ari we yarari mu makosa, kuko yijeje kandi anabeshya uyu musore ibintu byinshi bitandukanye kandi bikomeye cyane. Kubeshya umuntu ngo wararangije, urangiza yisumbuye, urangiza na kaminuza, ndetse umubeshya ko uri umukobwa ukiri n'isugi kandi ufite umwana w'imyaka 4. None ndabaza ngo wowe wabigenza gute? Ese wakora ibyo uyu musore yakoze, cyangwa wakwihangana mukabana koko? Ese koko urukundo rubaho, cyangwa urukundo rushingiye ku bintu? Niduhure muri komenti mumbwire. Nk'uko bisanzwe njye nidezwa niwo mugabo, iyi ni Haturaba TV, ni isoko y'amakuru acukumbuye, amakuru mugezwaho buri munsi. Ndagushimira rero wowe twari tubanye muri aya makuru. Imana niguhe uburame, niguhe amafufu kabisa, igufubike amafaranga, ikujyamishe kabisa mu mafaranga. Ndagushimiye cyane, Imana ikumere umugisha cyane, ikiruta ibyo ndagukunda cyane.